hariho ibintu Imana igiye gukora, hariho ibintu Imana igiye kurema. My friend, hari ibintu Imana igiye kurema. Byizere, byakire, bifate, bigira ibyawe, Imana ibikuzaniye kuri weho. Icyo wizera nicyo bacyo, icyo utekereza nicyo kikubaho. Ikatwita imburamikoro, abandi bakavuga ku bintu byose turimo tumeze nk'abataye umutwe, ariko Imana irabibika. Nta kintu wakoze ku Mana Imana itazirikana. Imana yawe ni Imana ifite imbaraga. Irembo ryera TV, Irembo ryera TV. Reka mbasuhuze mwebwe mwese ishuti n'abakunzi bacu mu mwadukurikiye cyangwa se mudukurikira ku Irembo Ryera TV. Ndeka mbashimire ko mwahisemo neza guhitamo kubana n'Irembo Ryera TV. Umuntu wese afite irembo azacamo kugira ngo agere mu bwami bw'Imana, kandi buri muntu wese agira n'irembo anyuramo kugira ngo agere ku mahirwe yiwe. Rero ndagira ngo ngushimire kandi nkusabira n'umugisha ku Mana, nkwifuriza ibihe byiza aho uherereye hose, ku mpera z'isi cyangwa se ahantu hatandukanye ku isi hose. Mwamaze kugaragaza ko muri inshuti zacu z'akadasohoka, kuko inkunga yanyu y'amasengesho niyo mu bundi buryo bufatika twamaze kugenda tuyakira. Mwagize neza, murakomeye, kandi Imana ibahe umugisha, kuko ikigaragara cyo nuko Irembo Ryera ni iryanyu, kandi ndatekereza ko mushaka ko rigera kure hashoboka. Ndagira ngo usabe rero n'ubundi wowe udukurikiye, wenda ari ubwa mbere, iyandikishe mu nshuti zacu, abo dusengera, abo tuvuga ko dufasha mu buryo bwo gusenga. Ukore kuri subscribe, then ukore kuri ako kazogera, ukore kuri ako gatukura kanditseho subscribe, uraza kumera neza cyane, hanyuma uraba uri umuntu wacu wa bugufi, uzajya ubona ibiganiro byacu kandi byiza tubateguriye agashya. Hanyuma siroga yacu y'Irembo Ryera ni ukubaho mu buzima bwuzuye, nicyo twita holistic of the life. Ni ukuvuga ni ukubaho mu buzima bwuzuye, ufite ibyo ufite, ubayeho kandi uri mukuru mu buryo bw'umwuka. Rero ndagira ngo natinze twongere duse n'abaganira gatoya. Uyu munsi ndashaka kuvuga ngo ikintu cyose, igikorwa cyose ukora, Imana igifitiye ingororano. Igikorwa cyose wakoze, Imana igifitiye inyiturano. Awakoreye abantu neza ntibakwitura, ariko Imana wakoreye, my friends, igikorwa cyose ukora, Imana igifitiye ingororano. Ndagira ngo mbere yuko wenda dukomeza dusoma ijambo ry'Imana, hanyuma dusenge gatoya, unkurikire tuganire umwanya utari munini, kuko ndashaka kugusengera. Hari humure, hari amagambo numva mpawe n'umwuka w'Imana kukubwira. Reka dusome Bibiliya, urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma, igice cya kabiri, umurongo wa gatandatu ndetse n'uwa karindwi. Haranditse hati, kuko Imana izitura umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishagisha gukora ibyiza badacogora, izabitura ubugingo buhoraho. Amen. Mana, ndagushimira kubw'uyu muntu ugiye kuntega amatwi, kubw'uyu muntu wahisemo Irembo Ryera kurikurikira, ndetse n'inshuti zacu zose n'abaterankunga bacu n'abandi babyiyumvisemo nk'umuhamagaro gushyigikira ibikorwa turimo dukora. Mbasabiye umugisha mu izina rya Yesu, kandi n'aba bantu bose bagiye gukurikira aya magambo tugiye kuvuga bose bahabwa umugisha, ntaba ari twe ahubwo bari wowe muri twebwe, mu izina rya Yesu. Amen. Bibiliya ivuze iki? Bibiliya iravuze ngo kuko Imana izitura umuntu wese ibyo yakoze. Bivuga iki? Imana ibitse inyiturano ku bantu bayikoreye, batanze umwanya wabo,
batanze igihe cyabo, batanze imibereho yabo, Imana ibitse inyiturano. Nta muntu n'umwe uzabura inyiturano ku gikorwa azaba yarakoze. N'uwakoze icyaha, Imana izamwitura ibihwanye n'icyaha yakoze. N'uwagiriye nabi abandi, Imana izamwitura ibijyanye n'inabi abandi yakoreye abandi. Nta muntu uzabura icyo yakoreye. Umuntu azabona ibihembo bingana n'igishoro yashoye. Birashoboka ko wagiriye abantu neza ariko ntibakwiture neza. Birashoboka ko wagiriye abantu neza bakakwitura inabi, bakaguhemba kukuvuga, bakaguhemba kugusebya, bakaguhemba kugukoza isoni, bakaguhemba kugutaranga. Ariko iyo wakoreye n'Imana izirikana, n'Imana izi imirimo yawe. Rimwe na rimwe hari ibyo ukora abantu ntibagushime, ntibanemere ko ari wowe. Yewe hamwe no kukwanga bagashaka no kutanavuga yuko ari wowe wabikoze, bagashaka kubitwikira. Ariko biravuga ngo kuko Imana izitura umuntu wese ibijyanye n'ibyo yakoze. Imana izakwitura iyo wakoreye, izakwitura. Kandi ntugakenere inyungu mu wo wagiriye neza, jya ukenera inyungu mu Mana wakoreye. Kuko uwo wakoreye neza ni umuntu upfa, ashobora gupfa atakwituye, ashobora gupfa atakwishyuye, ashobora no kuba nta bundi buryo yabona ngo akwiture. Icyo wakoze biraremereye. Birashoboka ko ariyo umuntu amashuri, birashoboka ko wamugiriye neza mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ariko akaba ataguhe, ntiyabona inyiturano yaguha. Ariko mu ijuru dufite Imana yitura umuntu ibijyanye n'ibyo yakoze. Bibiliya yavuze ngo kuko Imana izitura umuntu wese ibijya ibingana n'ibyo yagize ate yakoze, akiri mu isi, akiri mu mubiri. Nta muntu Imana izambura, nta muntu Imana izagenda mideni. Niba warakoreye Imana, izaguhemba, uzabona ubutabazi bw'Imana, kuko iyo wakoreye izazirikana. Kandi neza wakoze ntabwo izahera, izakurikirana n'abana bawe. Abana bawe bazabona neza. Bibiliya ivuga iki? Iravuga ngo iyi imigenzereze y'umuntu inezeza Uwiteka, Uwiteka akishimira inzira ze. Nawe yagwa ntiyarambarara, kandi ntabwo ajya ahura n'ikibazo ngo Imana imureke. Imigenzereze yawe izagutereka ku ntebe y'icyubahiro. Imigenzereze yawe izakuvuganira kugeze hejuru. Imigenzereze yawe izaguhagurutsa aho wari wicaye. Imigenzereze yawe izakurwanira intambara abantu baguhagurukiye. Imigenzereze yawe igiye kukuvuganira aho utabashaga kugera, kuko icyo wakoze Imana yarakizirikanye. Imigenzereze yawe, my mother, my father, my sister, my friend, imigenzereze yawe igiye kukujyana ahantu utatekerezaga. Igihe kigeze, Mordekayi umwami abura ibitotsi, aravuga ngo ese uyu muntu wakoze icyiza, wadukijije urupfu akakiza igihugu mu borogo, hari inyiturano yaba yarahawe? Ati ntahabe n'akantu na gatoya yabigeze abona. Ati nimumuzane. Kandi yagiriwe neza ku munsi wo gupfa. Hari abo njya nsengera. Imana muri iyi minsi impaye umwuka mwinshi numva wo gusengera abantu. Ndumva ndi mu yindi spirit yo kugira ngo ibyari byaranze tubitegeke byemere. Hariko ibintu tugiye gutegeka. Niba ufite imirimo yakuvuganira ku Mana,
umuririmbyi yararirimbaga ngo Morodekayi we ngahoririmba Imana yibutse imirimo yawe rya joro wari gupfa nabwo wapfuye Imana yawe yaguciriye akanzu Morodekayi we ngahoririmba Imana yibutse imirimo yawe rya joro wari gupfa nabwo wapfuye Imana yawe yaguciriye akanzu nawe nawe ririmba nawe ririmba nawe ririmba nawe ririmba nawe ririmba ehe Morodekayi we ngahoririmba Imana yibutse imirimo yawe rya joro wari gupfa nabwo wapfuye Imana yawe yaguciriye akanzu rya joro ryawe ryo guseba Ya tariche wari kumwariraho Imana yaguciriye akanzu. Hariho ibintu Imana igiye gukora. Hariho ibintu Imana igiye kurema. My friend, hari ibintu Imana igiye kurema. Byizere, byakire, bifate, bigira ibyawe Imana ibikuzaniye kuri weho. Icyo wizera nicyo bacyo. Icyo utekereza nicyo kikubaho icyo wemera nicyo kigiye kugaragara mu maso yawe kugukorera ni byiza mukiza wanjye iri turo ntuye mwami Rikunezeze akira akira ubugingo bwanjye n'ubwawe Yesu kandi kubw'ubuntu bwawe undindi bibi singitinya n'amakuba n'ibyago bindi uwo nizeye ni Yesu n'agakiza ke twakoreye Imana mu mvura tuyikorera mu mico tuyikorera ntacyo dufite tuyikorera tugize n'icyo dufite amagambo y'abantu akadukurikirana abandi bakavuga ko ari ubwibone abandi bakatwita imburamikoro abandi bakavuga ko ibintu byose turimo tumeze nk'abataye umutwe ariko Imana irabibika nta kintu wakoze ku Mana Imana itazirikana Imana yawe ni Imana ifite imbaraga ni Imana ifite ubutware N'Imana ifite ubushobozi ndagira ngo nkusengere Imana ndagira ngo imbaraga z'Imana zibane nawe kandi zikore ibirenze ibyo weho wasabaga reka ngusengere reka nkubwirire Imana ngo Mana uyu muntu yarakoze kandi ukwiriye kumuzirikana reka rero uyakora kora komeza ubibe ushyigikire Imana ushyigikire umurimo w'Imana ushyigikire abakozi bayo ushyigikire ukorera Imana ingororano zirahari ingororano zirahari hari ya mwijuru Mana ndagushimiye kubwo kugira neza kwawe Mana ndakunezerewe uri Imana uri data wa twese uri Imana ivuga bikaba uri Imana itegeka bigakomera uri Imana itsinda uri Imana izirikana imirimo twakoze uri Imana iturwanirira ndasengera uyu muntu wese uyu muntu wagukoreye uyu muntu wakwitangiye uyu muntu wagukiranukiye uyu muntu nahabwa umugisha niyakira imbaraga niyakira ubutabazi ongera wibuka ibyo yakoze ongera wibuka imirimo ye mu izina rya Yesu umukure mu kaga yararimo umukure mu byago yararimo umukure mu bibazo yararimo indwara rwa
uyimukize, ibibazo yarahuye nabyo uyimukize mu izina rya Yesu. Murwanirire, mucira inzira, mubohorere rero riziwa iri bosikrere mu izina rya Yesu. Ibyawe nawe mubiziranyeho, mubiziranyeho uko yagukoreye, mubiziranyeho uko yagushyigikiye, mubiziranyeho amaturo yagutuye, mubiziranyeho icyacumi yaguhaye, mubiziranyeho amashimwe yaguhaye, mubiziranyeho abo yafashije, mubiziranyeho iyo mirimo muziranyeho yimutabariremo mu izina rya Yesu. Iyo mirimo muziranyeho urarabi sankere botiraze vonegrere mu izina rya Yesu. Mubiziranyeho, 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 ngaho mugirire neza. Nanjye ndasenze nk'umukozi wawe warambwiye ngo abo nzaramburaho ibiganza bose abarwayi bazakira, ababaye bazagira ibyishimo, abakennye bazakira, abahuye n'ibibazo bazahura n'ubuzima, kandi imbaraga zawe zizakora ibirenze ibyo usabye. Urakoze yuko ukoze. Izina ryawe rishyirwe hejuru mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Muhabwe umugisha, Imana ibahezagire. Amen. Irembo ryera TV.